Ikipe ya APR Football Club nayo nimugoroba yaraje kuba nayo itangazwa ko yamaze gusinyisha umudefanseri kabisa w'Umunyakameruni, nyuma yo kongera amasezerano. Uyu niyo mugabo Claude, aravuga ati rero ugomba kuba werekeza muri kipe ya APR. Umukongomani bita ni Umunyakameruni bita Salmon Charles Bienvenu Banga Bijembe, imyaka 27. Iki ni igitwaro, nabonye ari igitwaro. Nabonye ari karabutaka kabisa. Ni intwaro kabisa. APR yamanuye igitwaro iyi ngiyi mu mutima wa défense. Ntekereza ko abaye akanyakanya yazabafasha cyane, yazafasha cyane kuko urabona mu gihagararo ni umukino wa kino ikipe y'igihugu ya Cameroon. Ni umukino ufite ahantu avuye kandi hazima. Ari ni na kapiteni w'ikipe ya CHAN mu gihe yari ariyo, urumva ko Ntabwo ari umukinnyi mubi, ntabwo ari umukinnyi mubi. Uyu ni umukinnyi ekipe ya APR Football Club uzagira ikintu ayifasha kuko avuye ahantu hazwi. PRFC, ariko nongeye bakubitaho na ka FERWAFA kuri za background zabo. Ah, ibaha ikize? Ibaha iki? Zibaha iki? Ibaha iki? Byihorere. Bajye Byihorere. banagakubitaho. Byihorere, bayikubite si bayikubite, ibaha iki? Nabo bajye bikorera ibyabo. Kabisa, ubona ko abana umuyobozi w'ikipe ya PRFC ndetse n'ubita ubw'ubujongere bw'amavu, ubona ko nyine ni umukinnyi kabisa, ntabwo ari nka Carlos Raposo. Jongere zirabeshya nta kibuga wa mugabo we. Ikibuga se shaka ko ari ikibuga, ko ari ibindi, ko kitihishira. Ikibuga kirakugaragaza uwo uri we, kirakugaragaza. Ba Bubakari Traoré ntabwo bazi? Ba Bubakari Traoré baza mu Rwanda, ku kibuga cy'indege bajya kubazana, wigeze ubona bawufunga se? Baraje bakajya baponyoka, bakajya bitiranya guhubuka no kwihuta, birangira byose byanze cyane kabisa. Ubwo gutyo bihagaze. Ubwo Musanze nayo irakora imyitozo uyu munsi ku isi saa 9, barakomeza imyitozo. Ndaza gushaka uburyo nyarukirayo saa 9, ndaba ndiyo kabisa ndebe. Mu gitondo ntabwo barimo gukora se? Oya, barakora saa 9, bari gukora nimugoroba saa 9 nibwo bari gukora kabisa muri kipe y'abataramu ya Musanze Football Club. Ubu saa 9 nyine abafana ndetse n'ababishoboye. Wafite uruhuri rw'abakinnyi, wafite uruhuri rw'abakinnyi barimo gukora ama test bangana nka kuriya, warangiza ugakora imyitozo nimugoroba. Si guhera saa 9 si kugera saa 11? Aya bakubite mu gitondo barebe. Ufate mu gitondo ugende uzane, mu gitondo ufate ugende uzane abakinnyi wumvishije. Nimugoroba. Abo ngaba ba test nimugoroba ukoresha abawe none. Nimugoroba baba bamaze no kuruhuka, biriwe barara ku giti kirefu, baba baruhutse, bakubite mu gitondo batunguze, babwira ati aka kanya nibwo umwitozo uhari, bazi ko ari Ubundi nimugoroba. Aba test bakubita pembeni ukwabo, ukabakoresha ukarebamo baba bakanyakanya, nimugoroba warangiza ugahita ukoresha, nimugoroba warangiza ugahita ukoresha abasanzwe bakora. Gusa Ni ibyo nyine nuko ngibyo. ujya gusa nyine n'abe bose, ubwo usanga bose ni bamwe bari aho. Bari hasi. Bose. Bose bari ari abahashya, ari abarimo. Ano makipe ajya agira, ano makipe ajya akora bino bigiye y'ama test n'akazi n'ubundi abantu muri test baje n'ubundi basanzwe bari muri drill, baje kudiringa n'akazi muri test n'ubundi abantu baje kudiringa, bajye babigira open, banatanga n'itangazo bavuge bati mukinnyi wiyaminiye, mukinnyi wiyaminiya ngwino, turimo gukoresha test, abakinnyi bose bazi. Ubundi usanga abaje muri test agira ati ngwino banze wigaragaze, babanze bakurebe, naza gutanga raporo n'ubundi batakubonye. Batakubonye. Ariko n'ubundi drill yabayeho. Ngahimba ubuseve n'ibice, kavuga ati ibyo uragenda uhagere, niyo watsinda igitego kimwe gusa uhita uvunika, biba byarangiye. Si ibyo bintu byose bikabaho. Ubwo rero biba bisaba ko barabwira n'abantu bazi. Abantu bazi bigaragaze. Yes, ni ibyo ngibyo rero. Bo ariko ama test n'ubundi asubiza inyuma. Niba ikipe ifite iminsi 30 yo kwitegura kugira ngo shampiyona itangire, akaba ari mu ruhuri rwa test n'ubundi utazi n'igihe rushobora kuzaba rurangirira, ibyo byose ni byo rero ukabona ko bisa nkaho ari ibintu biba birimo kugenda bigongana. Gusa imyitozo yo irakomeje. Imyitozo irakomeje. Ubwo uyu munsi nibwo baraza kuba bakora imyitozo iri Rubavu. Nabwo amakuru yasumiraga ni uko Etincelles nabo bagomba kuba bakora imyitozo, nubwo ngo hari abakinnyi nyine batari kuza bijyanye n'uko wenda atari byo bari kubahereza, ariko imyitozo nyine itegereje. Amakuru yari namaze kumenya ni uko ari kuri uyu munsi tariki ya 18. Ati nzarya ubwo umutozo wayo ni Nsanira Jabu se? Nibizo muri Rajabu. Rajabu harya niyo yaragiye kwerekeza ra Rajabu? Sinzi ikipe yaragiye kwerekezamo. Uyu munsi kabisa. Rajabu afite ibyangombwa bimwemerera gutoza mu cyiciro cya mbere? Rajabu? Cyane. Afite licence imwemerera gutoza icyiciro cyane cya mbere? Kabisa, niyo bose wabirukanye niwe uhita usigarana ikipe akayifata kagira gute, no si uzoje shampiyona ari umutoza mukuru. Muzehe Rajabu Bizumuremyi. Ariko ngo imbaraga nyinshi zikoresha gutya gutya. Kabisa kabisa, biba bikaze Dawa ya cyane. Moto ni moto. Dawa ya moto ni moto cyane kabisa. Ubwo ni gutyo bihagaze hano mu Abakinnyi Rwanda. bakora imyitozo muri APR, ba Jaberi barimo. Bose nta mukinnyi muri wa ya liste, bose bari gukora, bose bari gukora kabisa. Ubwo n'igihe gitara sinabonye video se bari no muri gym Bose batangiye. barimo? Bose barimo. Cyangwa ari kiriya kintu cyabone ya kera? Oya, ntabwo ari iya kera, ntabwo ari iya kera kabisa. Bose bari barimo bagenda bigaragaza, bakora, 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 bose urababona n'abande n'abanzotanga bose baba barimo, n'aba Bizimana na ba Mugunga n'abandi bose biruka. Oya, nk'uyu ngo yisura koko yankisa. Reba wowe nyine, ba Christian n'abandi bose baba barimo barakora imyitozo. Baba barimo kurya uwa nyuma, barya uwa nyuma, barya uwa nyuma. Ariko bano bakinnyi bazaba erega bazajya Reba ahantu n'abandi hamwe. Seti ngaba bose barimo. Bazajya ahantu hamwe. N'abanzotanga. Ariko njyewe mbona bimeze gutya, ntabwo nakwirwa niruhiriza. Nagira ati tuwacani wazima. Oya, ariko Wana. urivumbura nkande ko ashobora kuzisubira. Aya ntabyo kwisubira. Barimo kuzana abana abanyakameruni, kapiteni w'ikipe y'igihugu ya Kameruni ya CHAN, wari ukavuga ngo mfite garantie muri APR. Cyane. Ukicara ugatimaza, ugatimaza. Cyane. Babe barya umuware wa nyuma. Erega hari upfa kuba uhembwa na kit manager wabikora. Nabwo wagenda ukabikora uko byagenda kose, ukaba urimo urafasha muri coaching staff. Aya niyetamira umuware wa mwisho mwisho, ahasigaye birangire. Hano biba byamaze kuba birangira. Rya jigo ndimo ndaribona ririmo rirapeza kuma kabisa. Rya jigo bazanye rizajya rikina hagati mu kibuga ni video iri update, ni iri update kabisa. Nabanga ba Robert barimo baravuga ati mugerageze mukubite bantu. Mukore cyane. Mukore cyane. Ti hano twaciye turi abakinnyi tugezweho, baratwirukana, ariko ubwo tuzakomezanya ihangane. Yani ibyo ngibyo cyane kabisa, tugende Hano ubwo. twicara ahantu uzi ko udahari. Udahari. Uhari udahari. Urimo uteye impuhwe, ukaba uhari uteye impuhwe gusa. Ariko abana bakinnyi bazava hariya hari ahantu bagiye. Bazava hariya hari ahantu bagiye. Cyane kabisa, ni gutya bihagaze. Reka tugende tubakira kuri telefone, mutubwire uko bihagaze. Duhamagare kuri 0780 3214 cyangwa 072373 290. Allo? Allo. Yes. Jya kubona na Bruce Garitosi mu karere ka Gakenke. Ngonde? Bruce Garitosi. Turashobora ku mukuru mujye mutugezaho. Ujye hanze mu ndege Barisa. Ujye hanze mu ndege muri Barcelona. Okay, sawa sawa. Ati muri FC Barcelona muturebere neza cyane kabisa. Ndabona umuvandimwe bita The Badman King Xavier. Ati nanjye mba mbabaye The kabisa. baddest.